wakodelinga ikintu kikagusanga mu rugo ukagifekenye neza mu mutuzo araga se wabaye baretse shawa na fiance wawe wa mu delivery nzeze wa muganiriza kuri WhatsApp kuri video call kamenye ko yaraye nuko yiriwe yes simple mana se bungu bunza cyangwa mbigishe kuno bateretana kuri ntuza kuri video ari umushaka kwamagara kuri video telefone ukagebona nk'umunwa gusa cyangwa izuru ngurambona toya no uje kuvugana na fiance wawe mukavugana kuri video ngerana cyose mbigishe kuno bavuga ukuteretana n'umukobwa kuri video mbigishe ako mujye mura kujya kubareba mageto mutajandone covid umva kuntu utangira urambira shushu kenda kumbuye fresh uretse shahi uretse chanitara tumurebe sha ndagukumbuye uya muhore kana chanitara turebane sha wambaye gute yambaye ka hobden merci na yambaye ka box sha kicha kuyitana gakiraga sego nakije kuyitana mukarebana kabwenda ningo kumwimire mu kazi tatatatatata mwana mwa wali ye wisha nari wali yichi na yukazi suzubi yukazi seni nijani ni buffet ya wewe wali yi kusha nari yika salad sukuna kwe kusha kulu zinga weight se mwana mwa oh yeah it's still on the diet yeah kagani hili wakumana mwili wanze usha kakumusa mwana ti babe come close akakwe jiri kuri screen ya vijari kwa kura kuri telefone nzima